Ngo ashaka igituba. Gukubise ashaka iki? Ngigitubara. Ubu se ndacyagiye amatubarisi. Eka da barambeshyera. Gusa kwete nuko nanjye wanjye bamunyambuye, nanjye umucirwa we nkagira Imana nkamubona. Nkawe ukuntu namwigisha kama nawe yaramanye. Muze mu mukanyage n'imboro. Umugore uwo ari we wese mubikamere, nibyo yavuze mubirebe, mudufotore twembi duhagararanye. Urumva, umugore urengeje saa 12 aramurongora. Akababaro twahuye nako na Serusinga karenze ukwemera. Abashukisha iki se? Adushukisha iki se? Abafite iki? Ahubwo agukubita urushyi utakemera, ugakubitwa umugarama. Ajya umpa ibintu byanjye. Ibiki sago? Hari ibintu byanjye afite hariya hagati y'amaguru. Ibiki? Niyo mpamvu turwana. Hari hagati y'amaguru. Karwane n'umutima. Umva iyi nge.